ibirari by'ubutegetsi. Spy is a criminal. To be an spy is very bad. Nous étions étrangers à cette dette. Nous ne pouvons donc pas la payer. Tugatangira ku boycotta producer wa France muri East Africa. Hawundi wigeza byemererwa n'ubu nta ufite uburenganzira bwo guhamagara umwami kazi wabongereza mu mazina y'ibwite. Mwaba muri kumwe cyangwa se umuvuga mu ruhame cyane cyane ubwo hari icyo wabushinzwe uri nk'umutegetsi cyangwa umunyapolitiki wahandi ndetse no mu bwongereza cyangwa se wundi wari we wese uzwi koko. Ibyo ni byakuviramo ibibazo bikomeye cyane n'abongereza. Ni nyakwigendera Nelson Mandela wenyine wari ubyemerewe, ariko kandi muri rusange nk'umaza amatsiko gato bijyana n'ubucuti bwihariye bagiranye bombi. Ubucuti bwabaye mu kanya gato gusa bwahise bukomera cyane, kandi bari bamaze no guhura bidatandukanye cyane no mu buryo bw'impanuka gusa kuko nta byari biteganijwe. Elisabeth Alexandra Mary yavutse mu 1926 bafite imyaka 95 y'amavuko, ariko kandi ku myaka 26 yonyine mu kwezi kwa kabiri mu 1952 nibwo yahisaba umwamikazi wabongereza n'ibindi bihugu 15 bikimwemera nk'umwamikazi wabyo muri Commonwealth. Kuva ubwo none hashize imyaka igera muri 69 yose abamuvuga agarukwaho kenshi mu ruhame, ubwo buri gihe nta utinyuka cyangwa ngo agire uburenganzira bwo kumuvuga mu mazina ye bwite kuko binabujijwe cyane cyane ubwo ngubwo mu ruhame cyangwa se muramutse muhuye imbona nkubone nuko musuhuza ako kanya hakoreshejwe izina ry'ikamba ry'ubwami rimuri ku mutwe Elizabeth II. Kenshi nanone bakamwita Queen gusa umwamikazi ubwabyo mu gihe nk'ijambo ari inyito rusange yahuzwa n'abandi bamikazi benshi kuko banariho ntabwo ari we wenyine gusa, nyamara n'izina cyangwa ijambo bwo ngubwo rimuharirwa wenyine ku ruhando mpuzamahanga. Muri ubwo buryo mpuzamahanga uvuze uti umwamikazi nta bindi bisobanuro urengejeho, ubwo ni Elizabeth II w'Ubwongereza ubuvuze, nta wundi cyari kurengejeho ibindi bisobanuro nyine wenda uti umwamikazi naka wibunaka ndetse n'ibindi. Ibyo ngibyo rero ni ku bandi bose basigaye umwamikazi gusa. Ibyo ngibyo bisa naho isi yarangije kumvikana ubwo ngubwo kubuvugwa ari Elizabeth II wabongereza. Si nibyo gusa, iyo bigeze ahangaha inyito zijyana n'ikamba rye, amazina y'icyubahiro ajyana n'izo nshingano nk'uwambaye ikamba ry'ubwami bw'abongereza aba menshi cyane ku buryo kumuvuga nyabyo ubwo ari ugutangira ugira uti Elizabeth Alexandra Mary Elizabeth II kubw'ingabire z'Imana. Ubwami bw'abongereza n'ubwa Ireland ya ruguru n'ubundi bwami n'intara, umwamikazi n'umuyobozi mukuru wa Commonwealth, umurinzi wo kwemera. Abo mu muryango we cyane cyane abakiri bato barimo na benshi abereye nyirakuru ubu ntabwo babura kumwita Granny cyangwa Mami, byose ubwo bihuzwa no kumwita nyine nyogokuru, ariko kandi mu muryango w'ubwami bw'abongereza kenshi abandi bakuze bo ntabwo babura kumwita Lilibet. N'agahimbano yahawe na se umwami George V kuko akiri muto ngo atashoboraga kuvuga neza izina rye, buri gihe bamubaza bati witwa nde na wati Lilibet, kuvuga Elizabeth byaramugoraga ngo yabimenye gusubiramo neza iri zina rye atinze cyane. Abo barimo abakuze mu muryango w'ibwami ntabwo babura kumwita batyo iryo rihimbano rye Lilibet. Ni rihimbano azwiho cyane, ariko ubwo rinagarukwaho gusa n'abo mu muryango we nabo bakuze nyine. Abandi bantu bose hanze y'umuryango w'umwamikazi w'Ubwongereza uko bamuhamagara cyangwa bamuvuga bamugarukaho niyo Majesty, kimwe n'abandi bami cyangwa abamikazi mu gihe muri kumwe umuhamagara. Ubwo ni nka nyiricyubahiro umwamikazi muri uwo mujyo. Nuko rero bigomba kugenda nyine, ntabwo watinyuka kuvuga ngo Elizabeth cyangwa ngo Mary Maria, oya niyo wabo murushe imyaka 100 uretse ko bitashoboka na wamaze kugira myinshi. Ntabwo ari ikibazo rero cy'ikinyabupfura gusa nacyo, ariko kikaba kirimo nyine nta nubwo ari uko akuze kurusha benshi mubahura nabo n'ubundi. Ni nuko byari kugenda n'ubundi niyo mwari guhura afite imyaka 30 kuko yari yararangije kuba umwamikazi wabongereza ufite imyaka 80. Ni ikibazo cya protocole gusa nuko gahunda z'ibintu ziba ziteganijwe mu gihe hari aho mwahurira no guhuza buri gihe ibijyana nawe kugira ngo he kubaho urujisho rwari rwo rwose. Nkuko Rachel Kelly ushinzwe itumanaho muri Visit Britain nabivuga, ibyo ni ibiro bishinzwe ubukerarugendo byaho. Abakuru b'ibihugu, abanyapolitiki kimwe n'abandi babarizwa mu bwami bw'ahandi buri gihe basabwa hafi nko kubitegekwa gukoresha imvugo zatoranijwe neza kandi zemewe mu Bwongereza gusa iyo baganira n'umwamikazi wabwo, ku buryo kubirengaho gusa bihinduka igikuba gicika. Ntibina bikibazo cy'ubikoze n'umwamikazi wabongereza gusa, bishobora no kuba byahinduka ahubwo n'ibindi bindi mu mibanire y'impande zombi mu gihe wakwita umwamikazi mu zindi nyito zitagenwe cyangwa se mu izina rye. Ibyo ngo byagaragara neza ko yaba yabikoze bigambiriwe bitabaye wenda kwibeshya nibura, icyo cyaba ikibazo gikomeye cyane rwose n'abongereza.
kugeza ubu rero uvanyeho abo mu muryango we w'umwamikazi Elisabeth II bonyine na wundi numwe mwese abo wihaye imana umutegetsi cyangwa umunyapolitiki n'undi wari we wese waba ufite uburenganzira bwo guhamagara umwamikazi w'abongereza mu izina rye kereka Nelson Mandela wapfuye mu 2013 niwe wari ubyemerewe wenyine ntakiriho ubwo nta nundi usigaye mwese ugomba kubikora cyo kimwe nuko nta nundi wigeza byemererwa n'ubundi imbere ye Richard Fitzwilliams niwe mu gihe kinini wahawe ubuzari bwo gutanga ibitekerezo no gusobanura iby'ibwami mu Bwongereza akaba ari gusobanura neza ko Nelson Mandela wenyine biturutse ku bucuti bwihariye na Elizabeth II ngo yaje kwemererwa kujya muhamagara mu izina rye bwite Mandela ati ntabwo nabitinyuka rwose ni mubireke umwami kazara muhendahenda maze ngo buruko bari kumwe atujye umpamagara rwose mu mazina yanjye Mandela biza kurangira n'abandi bagirwa b'umwamikazi w'abongereza bamuhuri ruhande babwiye Mandela ko agomba kubyemera mu gihe umwamikazi abimusaba na warabyemera iyo babaga bari kumwe Mandela yaragira gatireka nkubwire rero Elizabeth ibiganiro bigakomeza na wati buriya rero Mandela nuko isanzura naho kudasanzwe umwamikazi w'abongereza benshi bakomeje kwemeza ubundi ko nta mikino agira cyangwa si byubuse byinshi nkuko nanone bisanzwe bizwi ko akunda kubika no kurondereza ibintu cyane ngo ibyo gutagaguza no gusesagura ntibimubarizweho kandi atunze iby'agahebuzo nuko rero n'iby'imikino nk'iyo ngiyo kwisetsa mu bintu by'imikino cyangwa se kwemera kuganira n'abanyamakuru ibyo byose ni ibintu adakozwa kenshi ku buryo byatunguranye uburyo yisanzura naho na Mandela gurutyo kanyamuneza nibitwenge nuko kwitana mu mazina yabo bwite cyangwa se guhamagarana mu mazina yabo bwite iby'ibyubahiro bindi byose bigashyirwa ku ruhande hagati ya Mandela na Elizabeth II byumije benshi baratangara batangira no kubikurikiranira hafi mu mafoto na za video nyinshi buruko bahuye kuko bumvaga ko biri mu nshuro zitari ngeshe cyane biteguye kubona umwami kaza mwenyura aseka yisanzuye cyane akanyamuneza benshi ngo batana bubonanaga kenshi uruzinduko umwamikazi Elizabeth II yagiriye muri Afrika y'Epfo mu 1995 ubwo Mandela niwe warangije kuba perezida waho nkuko abyemeza kenshi mu nyandiko ze ngo ni kimwe mu bikorwa bikomeye by'amateka uyu mwamikazi w'abongereza yemeza anagarukaho ko biri mu by'ingenzi by'ubutegetsi bwe burambye cyane n'ukubahana kwihariye kw'abantu umwe imbere y'undi ibiganiro byabahuje kenshi mu kwisanzuranaho bahisemo mu buryo bya protocole byose bivanwaho mu gihe cyose bahuye niyo mibanire yabaranze Mandela mu gihe babaga bari kumwe yasaga n'umenyeranye cyane n'umwamikazi Elizabeth II mu biganiro n'ubwisanzure bukomeye ku buryo rimwe uretse no kumwita bari kumwe cyangwa se kumuhamagara mu izina rye ahubwo Mandela nta nubwo yabuze kugira ibyamubwira bijyana n'uko amureba akavuga ku mubiri we kandi bari kumwe avuga ku buryo mubona ateye nyine imbere ye amurebesha amaso bari kumwe ntabwo ari ikintu gisanzwe ku banyapolitiki cyangwa abategetsi b'ibihugu mu gihe baba bahuye byasaba ibindi byajyana n'ubucuti bwihariye koko kugira ngo umwe atangire kuvuga ku buryo areba undi ku mubiri ndetse n'ibindi Mandela rero rimwe yahuye na Elizabeth II maze aramureba aramwitegereza neza ati wo Elizabeth hari ibiro wagabanije pe ndabona warananutse iby'ubwabyo byagarutsweho cyane ndetse na Madame Zelda Lagrange wari umunyamabanga bwite wa Mandela byinshi kuri iyi ngingo Zelda yabigarutseho birambuye mu nyandiko ye Good Morning Mr. Mandela igaruka hanini ku kazi k'iruhande rwa Mandela mu myaka myinshi ati rimwe mu ruzinduko twakoreye mu Bwongereza njye natangajwe cyane n'uburyo umwamikazi yatwakiriye ubucuti no kwisanzuranaho bidasanzwe na Mandela mu buryo njyewe ntari niteze na gato ati ho Elizabeth nawe ati hello Nelson nabonye neza ko ari ikintu kidasanzwe cyanashimishaga umwamikazi cyane kuko nawe ubwe nkeka nanone ko atari afite benshi bamwita batyo yarishimye cyane bigaragara rwose kwisanzuranaho cyane bene aka kageni hagati ya Mandela na Elizabeth II w'abongereza ni ikintu cyatangiye mu 1991 nk'uko binemezwa na Chief Emeka Anyauku wabaye umunyamabanga mukuru wa Commonwealth ati hari inama y'abayobozi bakuru b'ibihugu n'abayobozi ba za guverinoma yaberaga muri Harare muri Zimbabwe inama Mandela yaje gutumirwamo na Robert Mugabe nanjye icyo gihe ndabyemera ntabwo yari yakabaye kandi umukuru w'igihugu cyangwa se umuyobozi wa guverinoma iyo ariyo yose ariko yari umuyobozi mukuru wa ANC ndetse ahubwo icyo gihe nta nubwo Afrika y'Epfo yari yakabaye umunyamuryango wa Commonwealth Anyauku avuga ko ari mu bambere bageze aho inama yari iri kubera mu 1991 aza gusanga noneho Mandela hari ibindi bibazo byihariye yaje guhura nabyo kuko nyuma y'iyi nama bagombaga kwiyakira
ku meza amwe n'umwami kazi nta wundi rero yagombaga guhurira na waho ngaho utari umukuru w'igihugu nyuma y'ibyo biganiro ataba umukuru w'igihugu bwakaba umuyobozi nibura wa guverinoma nabo bunyine yagombaga guhurira nabo aho ngaho bagomba kwiyakirira niko amategeko yari ameze ubwo rero Mandela wari wakurikiye ibiganiro agiye kwerekeza abandi bari n'umwami kazi wabongereza baramuhagarika byaje gusaba ko anyawoko nabo bari kumwe babanza kujya gusaba umwami kazi inama z'uko byagenda nawe ntabwo yarerigeza ahura na Mandela n'umunsi wari mwe ariko ati ni mumurekaze yisanzure kandi nk'abandi bose nubwo yabivuze atyo ntabwo bahise babisamira hejuru babanje kubitekerezaho byinshi habayeho kujijinganya kwinshi no kubura icyo gukora kuko icyo gihe ministeri w'intebe w'Ubwongereza Madame Margaret Thatcher na guverinoma yose y'Ubwongereza bataburaga kwita Mandela umuyobozi w'umutwe ukora ibikorwa by'iterabwoba muri Afrika y'Epfo yari cyoborwa n'abazungu muri politiki z'irondaruhu ariko umwami kazi yari yabyemeye nta kundi byari kugenda baramuretse na wajya mu bandi iruhande rwa Elisabeth II mu kwa gatanu mu 1994 Mandela nawe yaje guhita aba president wa Afrika y'Epfo mu kwezi kumwe kwakurikiyeho igihugu agishyira nacyo muri Commonwealth kijya mu bindi byose ngo byakozwe bwangu barangije kubyumvikanaho neza n'umwamikazi w'Abongereza Elisabeth II ibyo byose rero byabayeho no muri ubwo buryo budasanzwe bamenyaniyemo byarakomeje uhereye ubwo nyine byose bibaganisha ngo mu murongo w'uburyo bwabagize inshuti cyane cyangwa se abantu baganira rwose bisanzwe bisanzuranyeho nta bijyana na protocole nyinshi zisanzwe ku bayobozi bakuru n'abandi banyapolitiki Umwamikazi Elisabeth II w'Abongereza bigarukwaho ko ari mu bantu bashegishwe bikomeye n'urupfu rwa Mandela mu mwaka w'2013 ubwo Mandela yarwaraga akaremba mu minsi ye ya nyuma Elisabeth II ngo ntabwo yabuze kumuhamagara kenshi cyangwa se ubundi akagenda avugana kuri telefone n'abari bamuri iruhande bamurwaje ngo amenye amakuru ye buri kanya naho bikimara gutangazwa ko Mandela yapfuye Umwamikazi Elisabeth II yarandetse ati mbabajwe cyane rwose n'urupfu rwa Mandela ku buryo numva umutima wanjye wenda guturika aranshavuje bikomeye ni umubabaro mfite ntasobanurira abandi abari bo bose ngo bazumve ariko nzi neza nanone ko atari njye njyenyine n'abandi benshi nuko Mandela yari umuntu mwiza cyane yakunzwe na benshi nifuje buriya kugenda rimwe arwaye ukunguko ngo muhobere cyane muri iyi minsi ariko ntabwo byankundiye ndababaye cyane rwose nta buzima yapfuye umubiri ukonje Mandela banahimbaga kulo we yaramaze gupfa Elisabeth II rusa nubayeho iteka wananyuze muri byinshi ni intimba zitari nke zamushenguye umutima uheruka gushengurwa nanone no gupfakara umugabo we nawe wamubaye impande mu bihe byose igikomangoma Philippe Duke wa Edinburgh nawe yapfuye mu kwa kane k'uyu mwaka Ese nkawe ukurahe ikizere cyo gufata telefone cyangwa computer agaciro hejuru ya miliyoni y'amafaranga wowe ukayigabiza naka ngo arimo arayigukorera ifite ikibazo runaka nje nawe turabizi neza ko abatari bake rupiga babihuhura ahubwo nyamara Kigali wakabigenje utya hari ikibazo ufitanye n'imikorere cyangwa ibikoreshereze ya Mac computer iPhone cyangwa iPad reka gushakisha no gushidikanya gushobora no kutakugwa neza ugana inzobere iFix Technology Limited maze icyo witaga ikibazo tugikemure mu masegonda nkayo bifata guhumbya Mac computers iPhones na iPads ibikoresho dufite mu bunararibonye ku mpamve byiri turabikora mu gihe bifite ibibazo kongeraho ko tunabicuruza kuva kera cyane niba ari rushaka gukoresha cyangwa se kugura Mac iPhone cyangwa iPad ndetse n'ikindi gikoresho cya Apple icyari cyo cyose iFix Technology Limited turahari tubarizwa muri Atene Building etage ya kabiri mu cyumba 51 duhamagare kandi kuri 07/788/24/27 cyangwa kuri 07/788/463 tugufashe mu kizere ubunyamwuga n'ubunyangamugayo dusanganywe iFix Technology Limited we are Apple devices experts